Indirimbo ya Josh Ishimwe ni iyihe? Josh Ishimwe si Umukatolike, nta indirimbo Shimira Imana, nzayi mbwire bose ibyiza ya reka karakunyura. Urayizi ya Josh Ishimwe? Ndamuzi kabisa, tangirira kuri iyi ahubwo. Pam talam tam ta, kamanze nshakire gamme itandanira nkagaragurika ngasarira muri studio, nzashimita. Iko abantu barimo kunsaba ngo nkuririmbire akaririmbo k'ikaze se, barumva ijwi ryanjye rikimenya kuririmba kwe. Hari ahantu mwigaga. Gerageza rwose wikore mu mitana. Indirimbo basabye. Na ese namenya muzizi? Twibukiranye indirimbo basabye Lorenzo umunsi aza. Ntabwo nkibuka. Azi. Yo muri Katolike. Yo mu Katolike. None se ko ari umudive? Nta ndirimbo izwi cyane. Indirimbo y'abadive izwi cyane, ereka ni iyi. Indirimbo Ko hari y'abadive. Indirimbo z'abadive nzi. Yambaye. Aho hari Indirimbo indirimbo z'abadive y'abadive. zo mu gitabo, reka arazizi. Ndazizi. Hari indirimbo bakunze Lorenzo aririmba ya Iyihe? Ya Gatolika. Ya Gatolika, ariko Lorenzo yibagiwe nahisa indirimbo abantu- Ngewe yegere nzi hano indirimbo mfashe nyinshi gatoya. Ntabwo ndimo ku Yegere hano mfashe gatoya, mfungire folder hano, ndi kumva idafunze neza kugira ngo dutangire neza. Mutubwire kuri YouTube akaririmbo twakwakiza rikari ko kuririmba mbere yuko aduha Ubanza ariko intro. indirimbo ukunda kuririmba, ariko ubanza. Ngewe nzi indirimbo nyinshi, ntabwo namenya ngo ni iyihe y'abantu baba bavuga, kuko ngewe ndi umwarimu wa Nanjye muzika. Ntabwo nibuka iyo Lorenzo yaririmbye hano. Pam, pa, pam, pam, pa, la, ta, la, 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 ta, la, tam, tam. Ngo ndirimbe Murera, abareyo ndabakunda byahebuje. Murera se rika Ariko abareyo Ari igikona. abareyo ibintu byose bigomba kuba Rika arafana APR. Abareyo ibintu byose bigomba kuba biberekezaho tu, abareyo murikunda cyane. Wanditse iby'Imana ikora se? Iby'Imana ikora. Biradutangaza ntiwabimenya. Iyo ntabwo nyizi. Aho wahita wibura. Mba nyizi, ni uko mba ntazi amagambo yose. Indirimbo ya 45 mu gakiza. Cyangwa iki? Ibyo nkwiye gukora. Uzi ko abantu bari kwandika na inbox se, ariko abantu bamenya bakunda iyo ndi kuririmba. Ryawe. Cyane. Menya abantu babikunda iyo ndi kuririmba. Bakunda ijwi ryawe. Niko. Nuko nibagiwe indirimbo yaririmbye ubushize izwi cyane. Igikundiro nk'icya Rayon Sport nagikuye hera. Imana. Ngo baririmbira indirimbo ya Josh Ishimwe ni iyihe? Josh Ishimwe si Umukatolike, nta indirimbo Shimira Imana, nzayi mbwire bose ibyiza ya reka karakunyura. Urayizi ya Josh Ishimwe? Ndamuzi kabisa, tangirira kuri iyi ahubwo. Pam talam tam ta, kamanze nshakire gamme itandanira nkagaragurika ngasarira muri studio, nzashimita talam, nzashimira Imana, tam talam tam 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 talam talam tam ta, let's go, nzashimira Imana, nzayishimira, kukibazo kwibagirwa lyrics. Nzashimira Imana, nzayisingiza, mbwire bose ibyiza yankoreye, siyora. Nzayibyinira neza amaboko, nsohoze ubutumwa yampaye. Yavuze ntarayimenya na busa, aho nyimenye irantaranta, inyereka intwaro Bibiliya ariyo ikandagira umwanzi, taran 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 tam, nzashimira Imana, nzayisingiza, mbwire bose ibyiza yankoreye, nzayibyinira neza amaboko, nsoze ubutumwa yampaye. Mutasi, mu mutima harimo ikintu cyo gushima Imana se? Cyane kabisa, Imana yo ndayishima. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.